byo baratwiba baraturangiza niba nundariba n'umwana warunaka rajya kwiba n'aba bose uri kubona babeshwagaho no kuba bicaye hari abatwaza abantu imizigo bagira gute abangaba nibo bari budutsinde mu mazu gusa biragenda bite nyine icyo cyorezo gye ndumva nka leta ifite ubushobozi hariho abakiru rajya guhaha amavuta ngo nta mavuta y'ijana kibaho ngo nta ruboga rw'igitano rukibaho abakire byose barabyikubiye mu mazu yabo kizakurikiraho ayo bakire nibo tuzashaka bakire muzabatera none se ubu ngubu tuzicwa n'inzara kandi twari dufite amaboko tutiba nyuma y'ingamba zafashwe zo guhangana n'icyorezo cya coronavirus bamwe mu bakoraga akazi ko gutwara abagenzi kuri moto bagahagarara ndetse n'izindi transport zigahagarara ibikorwa bitandukanye muri uyu mujyi ugasanga byose bifunze bamwe mu baturage ubwoba ni bwose bitewe n'uko bagiye kubaho muri iyi minsi nta mirimo irimo gukorwa mu gihe bari batunzwe nuko bagiye ibi nibyo bashingira bavuga ko bahangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano ngo kubera yuko abajura barimo kubaraza rwantambi ariko nge nshingiye kubona byumvise ikiriho mu rwego rwo kugira ngo dukomeze kwirinda nuko agakwiriye gukomeza kumva umuntu akarushaho kumva cyane akarengera ubuzima bwe ubu ngubu hari abamenyereye kurya ruko bakoresheje ingufu zabo none imirimo barayihagaritse turabaho gute ibyo bintu batubwira kubyubahiriza twabyubahiriza ariko se urajya kwikingirana mu nzu ushonje undare kurya ibyo bintu bibaho ubwo urumva byagenda gutamaze barayamena kubera ko inzara yabishe kandi mbona wowe n'agasheke wakabunza agasheke mvuye kukagura mu gishanga dore nambutse nyabugogo ni inzara nago icyorezo tugitinye ega ibyo biryo bifite mu rugo wabyubahiriza ukubahiriza amategeko ya leta nk'uko leta ibisaba abaturage kurarwara icyo cyorezo ukagitera abo bana bawe ushaka kurengera ukagitera umugore wawe ushaka kurengera ukagitera n'abaturanyi urumva harabaha umva twebwe nibaduhe ibyo biryo hanyuma babone ko ibyo badusaba tutabyubahiriza ubundi icyo cyorezo turimo kuvuga uzubukana bwacyo cy'ubwacyo urakizi nago nyizi nacyo nzi kibazo gikomeye ariko leta ikwiriye gushakira umuti hakiri kare kuko ibintu birakomeye ikintu yakora nyine bibande gushaka uwo muti wabyo hakiri kare kugira ngo n'abajya kwiba nyine bagire babe bake kuko byo baratwiba baraturangiza niba nundariba n'umwana warunaka rajya kwiba n'aba bose uri kubona babeshwagaho no kuba bicaye hari abatwaza abantu imizigo bagira gute abangaba nibo bari budutsinde mu mazu gusa biragenda bite nyine nshobora kuba nishoboye njyewe ariko undi ntiyishoboye kandi sindi bumumenye ngo ndajya kumufasha ahubwo icyo akora waransanga mu nzu aze kunyiba kandi aza kunyiba umujura agenzwa no kwiba no kwica hari ikindi se ubwo yari mu kiganiro byifashe bite umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Marie Goretti Umutesi yahumurije aba baturage muri aya magambo ntabwo bivuga ngo izo mpungenge uri bukore icyaha cy'ubujura nuko n'ubundi asanzwe afite iyo ngeso y'ubujura cyangwa se afite izo gahunda ntabwo bavuga kubera ko ngo abantu batarimo kugenda ngo ngiye kwiba ngo ntibabuje iki ngiki ngo ndakora iki ngiki kujya nibumve ko icyaha cyo kwiba kandi birangira ngo mbaburire yuko kwiba ari n'icyagenwa n'amategeko ariko kandi abantu bagira ubwoba inzego z'umutekano ziri maso zirahari abantu rwose nababwira ko umutekano uhari wanyu urarinzwe mwigira ubwoba ntimukangwe n'abajura ari inzego z'umutekano amarondo polisi daso n'abandi bose barahari ndetse n'abaturage twese duhana ahantu amakuru rwose umutekano wanyu ndababwira ko urinzwe ijana ku ijana ntimugire ubwoba bw'abajura duhana ahantu amakuru mutanga amakuru kandi n'inzego zirahari zirabarinze kugeza kuri ubu abamaze gufatwa n'icyorezo cya coronavirus mu gihugu cy'u Rwanda ni abantu 40 mu gihe ingamba zo zikomeje gukazwa basaba abaturage kudasohoka mu ngo bakirinda n'ingendo zidateganyijwe gusa mu bice bimwe na bimwe usanga izi ngamba abaturage bakizikerensa kuko ubona bagikomereje ingendo nk'uko bisanzwe na za Kimisagara Gatsata ndetse n'ibindi bice bitandukanye biri mu nkengero z'umujyi BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Abajyanama b'ubuzima mu karere ka Nyarugenge nuko ngo babyuka bajya kureba uko abantu baramutse mu ngo zabo barushaho no kubasobanurira aya mabwiriza no kurushaho kwitwararika muri ibi bihe byo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus. Ngabo Nziza Emmy umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge tuganira nawe yabigarutseho muri ubu buryo ukaba wasohoka ujya hanze
ukora urugendo ruri ngombwa cyane cyane urujya guhaha cyangwa se igihe ugiye muri serivisi zitandukanye zemerewe kuba wajyamo cyane cyane izirengera abantu nko kwa muganga n'ahandi hose hatandukanye hemewe. Turimo gufatanya n'inzego z'umutekano kugira ngo zibashe kubafasha mu gushyira kudufasha mu gushyira mu bikorwa ibi, ariko n'inzego zacu z'ubuyobozi bwegereye abaturage turimo gufatikanya buri munsi, buri gitondo, buri mugoroba. Abashinzwe ubuzima baranyura ku rugo rwawe bakubaza bagira ngo bamenye niba hari ikibazo wagize. Turagira ngo tubasabe yuko tubafatanya bikorwa kandi buri muntu wese ijisho rya mugenzi we. Ikindi ndasaba buri wese ushobora kuba yabona amakuru yaho umuntu arimo kunyuranya n'amabwiriza. Urugero nk'abafite nk'utubari hirya no hino bashaka gukomeza gucuruza bashaka inyungu zabo ku giti cyabo bashyira akaga abanyarwanda, bashyira mu kaga abanyarwanda. Abo ngabo bubamenyekanishe kuko uretse no kubafungira ibikorwa byabo turanabahana kuko nta rukundo rurimo, nta rukundo bagufitiye. Ikindi n'abandi barimo nk'abayoboke b'amatorero atandukanye bya byumba by'amashengesho bya babandi bashobora guhaguruka bakajya mu butayu kujya gusenga cyangwa mu buvumo, abo bose babashuka, barabashuka kubw'inyungu zabo bafitemo. Hari ababikora kuko bashaka bashaka kwaka amaturo kuko babona neza yuko abantu batarimo kujya mu nsengero, bakavuga bati tugiye tukabigisha babasha kumva bakaduha amaturo. Abo ni abatekamutwe, ni abantu barimo kubayobya kandi ni abantu batabakunze batabifuriza kubaho, ahubwo ni hahandi twavugaga ngo ninda iba yasumbye indabo kuko aba yarenze ku mabwiriza yahawe kubw'inda ye n'inyungu ze bwite agashaka gushora mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bishyira mu kaga. Hari n'ababashuka bati nitutakurambikaho ikiganza rwose ushobora kuzarwara, cyangwa se nitukurambikaho ikiganza tugusengera ntabwo indwara izakugeraho. Ndagira ngo nkangurire buri wese aho ari yubahiriza amabwiriza turimo kumuha kandi yirinde abantu nk'abo ngabo bakwiza ibihuha ndetse n'abatekamutwe mu buryo bwa ribwo bwose. Yakomeje asaba abaturage kurushaho kugira amakenga ndetse no kwirinda iki cyorezo bafata ingamba ya mbere yo kugikumira bagira isuku n'ugaragaweho kimwe mu bimenyetso akahita yiyambaza inzego zibishinzwe n'umurongo watanzwe na Minisiteri y'Ubuzima w'114 kugira ngo barebe uburyo bakomeza gusigasira ubuzima ko ngo gukora ibi biza umuntu afite ubuzima buzima kandi ku icyorezo cyaje nta kindi gikorwa uretse kukirinda hafatwa ingamba ziba zatanzwe n'ubuyobozi. Celestin Nayirusha Maboko, BTN TV.